gutinda. Naje ariko naje, uragira ngo ngende ntafunze Uzi ko amapesi? nka kariya gashati imbere nazanye nagatomboye ko hanagiye ku isoko mbere ugenda hakiri kare. Bimeze bite? None nta mukobwa wararaye kazi gukunda Amarakasha. Ukunda abakobwa kubi ukuze urukundo nk'uru rukunda. Akose ninde utabakunda shaho? Ntabwo bakunda. Yewe, nubwo nkunda, nkunda umukobwa ngomba kuzashyira mu mago umwe rukumbi. Yesu yatubwiye ngo iki? Dukundane. Ntabwo yatubwiye ngo uzakunde umuntu umwe, urumva? Ugomba Yavuye ngo gukunda dukunde ugakunda abantu isi muri yose. rusange. Ugiye kuzagenda kuba bya bitekerezo Abakobwa by'amadini ngomba ngo kubakunda. tubyare twororoke nta kuboneza. Ese aho se tugomba gukurikiza Bibiliya we? Umusenyi ntabwo yavuze abantu. Ni ibiryo byacu mwana. Ase ubwo wowe urabanga? Hari umukobwa ukunze guca muri uyu muhanda twigeze gukubitana. We banza ari we wamubonye atagucika. Vugisha ukuri. Akunze guca Uti mwiza. Umunsi w'isoko ndetse. Ni icyuki cyangwa ni ikimamara, ni iki? Ibijyanye n'abakobwa. Ndeba uriya mukobwa, uriya nawe ntagacika. Ubu ni wamutera. Ndaje ndabikwereka. Wamutera se? Ahubwo atabyumva, ceceka atabyumva. Wakubita giforome yabo. Cyane. Situmba mba nkubwire, mba nkubwire, ariko ntukajye wirengagiza abantu. Winyobeye koko muri aho. Amakuru? Ndashaka kumenya amazina yanyu. Isabelle, akazina keza cyane. Nanjye banyita Kalisa. Ndumva nagukunze no kuri pe. Wagize? Nagukunze. Okay, urakoze. Ubwo se nibyo warigombaga kumbwira ra? Umva nkubwire, ariko ntukajye wihuta cyane. Ibiki bindi se? Umva, hari ibindi nshaka Oya, kukubaza. Urakoze. Mwari mugiye, Isabelle? Tugiye hariya hepfo ku isoko guhaha. Ugiye ku isoko guhaha. Ubu sinamukurikira ra? We cece, kunkurikira wowe urashaka kunkurikira. Ndabizi. Ugumye aho Reka ngaho. ngutegereze ntari. Isabelle. Ako witwa nde? Njyewe banyita Kalisa. Kuri kunkurikira? Ni ukuri ndumva nagukunze, ni ukuri Wakoze pe. kunkunda, merci kabisa. Ndumva Ibyo ngibyo bihagije. wambwira ra? Yego. Ni ukuri mbabarira, Oya, ndagukunda. ndumva bihagije. Ariko Isabelle, ntukajye wigira gutyo. Siko numva abahungu b'iki gihe muhatira umuntu gukunda. Oya, Dukundane. wakoze, wakoze. Wambabariye koko? Oya. Ko nshaka ko duhura Urakoze. tugahuza. Oya. Ni ukubera icyo uri gushaka kunkatira gutyo? Oya. Uwo mutima wazi yuko ariwe unkuruye nkanaguherekeza ku isoko. Ndavuze ngo njyewe ntabwo nkukunda. Ese ntabwo nkunda? Oya no. Vugisha ukuri. Wambwiye ngo urankunda, ngenda. Ni bya bindi by'abakobwa muba mwikinira sha. Ndavuze ngo were kunkoraho. Sina nubwo ushaka ko nguherekeza Oya no, kugeza ku isoko? ndijyana kuko nizanye. Kukugeza ku isoko se Oya, n'icyaha? nizanye Ah, njyewe. Isabelle, Oya, winkoraho. nawe. Ndavuze ngo winkoraho, ndigendera. Cyoke, nushaka undinde, genda genda sha, n'ubundi mfite Ndagiye. abakobwa barenze wowe. Uriya mukobwa ndamuzi. Uri Shanga bikunda. Ah, nawe kareba, nawe urigereranya. Utarankatiye. Aragukatiye. Uzi ngarankatiye. Nakwanze neza. Uriya genza uburyo ndi bumufatishe, nta mukobwa ujya unkatira mani. Wowe. Ntibazakubeshye sha. Mbese ntabwo abikoze. Ntabwo nkatiye. Urakora ku Buriya. muntu ngo shaka no Da. Kandi wabonaga ari kunkatira buriya. Kuriya ntabwo ariko Arabikoze. bakatira abakobwa, niko babaye mwana, agenda bazi. Ariko Bamazeho babaye. iminsi, mbamazeho iminsi. Mama mugira inama. Umeze gute se? Uwo musore Umeze? mugenzi wanjye. Ibi bintu byo guha mufata umukobwa, mu gitondo wafashe uyu, mu gitondo wafashe uyu, ejo wafashe uyu, wabiretse ugashaka umugore. Ariko uzi yuko wa mugani ariyo mpamvu wasanga nkatiye. Wa musore mungana. Ntabwo ubona inzu yujuje. Ntureba Ibintu byo umuryango gufata atunze. fata abakobwa, wa mugani ngiye kubivamo. Wabyihoreye, ejo uzahamurware sida, urware imitezi, ibintu nk'ibyo ngibyo. Uriya mukobwa isura yari afite we. Isura se uzikimo icyo abitse? Buriya ushobora gusanga amaraso ye yose yuzuye virusi. Virusi? Virusi. Virusi se bwoko Virusi ki? ni ubwandu, sida. Uriya mukobwa yandura Bwoko ki? virusi? Oya sha. Ariya mabuno Buriya ubona adingiza niyo sida. Umuntu urwaye virusi ntabwo abyibuha kuriya sha. Ntabyo uzi. Umukobwa usakura ntabwo Ntabwo yandura. nzima, ahubwo ibi bintu bireke, bireke. Kereka bwa bundi bw'ubona badafite amabuno butabyibushye, nibwo wavuga ngo bufite virusi. Virusi barayivukana, nabyo wari ubizi? Toka. Sida. Wo, iyo ababyeyi babo batakurikije amabwiriza yo kwa muganga, umwana ni ngombwa avukana ubwandu, kereka iyo ababyeyi bakurikiranye Nabonaga amabwiriza. umukobwa ubyibushye nkabona nta virusi imurangwamo. Nyaruka ujye gusaba imbabazi uriya mukobwa, ntuzanongere. Uriya mukobwa ndamupfukamira pe. Ihute. Ndamupfukamira kuko atambereye Kalisa, umugore. turongera kubonana Atambereye ariko uvuye umugore kumusaba nta nubwo imbabazi. bishoboka. Sawa. Ndagiye.